Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amena. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Urugendo rw'ikibeho ruracyakomeza. Isengesho turi gukora riraturyoheye. Nukuri iyo umuntu akora ikintu nta gahato karimo, burya uko agikora kose kuba ari kwiza. Nukuri Yezu aradushima uko dukora kose. Haleluya. Nukuri nabwo Yezu ajyaga. Erega Yezu ntabwo ari umubyeyi waragaya mutari ngo biriya mwabyishe. Agiye kugaya nta n'umwe yashima kuko ku isi na perfection ihaba. Nubwo ku isi ntabwo turagera aha hantu ukora ikintu ngo ubone koko gikeye neza. Ku isi turacyari mu bicagaseri nako ijambo ry'Imana ribivuga. Kugeza igihe Nyagasani azazira nibwo azazana ibyuzuye. Ariko igihe atarahagera ubu turacyari mu bicagase. Ibicagase byacu rero Yezu arabikunda. Ibicagase byacu iyo tubizananye umutima, haleluya, Yezu aradushima, haleluya. Twebwe tumeze nk'abana batoya. Umwana mutoya arakubwira ati rero ngiye guhinga. Mu by'ukuri ni isuka afata ubwayo. Kabara agafuni ako bita agafuni. Kuko afashe isuka nini ntiyayishobora. Uko akubita kandi akubita gahoro hangana n'imbaraga ze. Ariko umubyeyi kinoshima ntabwo ari ikivi wa mwana yahinze, ahanini umubyeyi ashima ubushake bwa wa mwana. Haleluya. Umubyeyi yari afite abana babiri. Arabahamagara babwira bombi, abwira umwe ati ngira mu murima w'imizabibu. Umwana aramubwira ati data ngiyeyo rwose. Noneho akaba afite n'undi aramubwira ati ngira mu murima w'imizabibu. Umwana aramubwira ati ntaho njya. Nuko hashize umwanya wa wundi wavuze ati ngiyeyo ariyumvira abivamo ntiyabakigiyeyo. Wa wundi wamubwiye ati sinjyayo ariyumvira asanga yaba asuzuguye umubyeyi ajyayo. Ijambo ry'Imana rikakubaza ngo muri abo bombi ninde wakoze ugushaka kwa se? Nuwashyize akajyayo. Nubwo atari yabyemera ariko arashyize ajyayo. Nuko rero ntabwo tuzahemberwa ko wenda twavuze neza cyangwa twashubije neza, ahubwo tuzahemberwa ubushake twagize bwo gukora. Haleluya. Ubwo bushake twagize kuko ijambo ry'Imana ntabwo ritubwira ngo nuko wa mwana aragenda ngo akora rwose ngo ibintu bihambaye. Oya, yakoze ugushaka kwa se. Natwe rero iyo turi muri ubu butumwe turi kugana gutya, tuba turi kugerageza gushaka gukora ugushaka kwa se kwa data wo mu ijuru. Nkakubwira nese muvandimwe, kureba turi gutsindwa tugire dute, tukagerageza. Buryo ufite umwana wiga ntabwo mubwira ngo mwana wanjye ngo ndabona waratsinze gorekera. Unamubwira uti courage kugira ngo ubutaha niba yaragize angahe yongerewe yongerewe, niba yarafite na menshi adasubira inyuma. Haleluya. Izi nyigisho rero ziza zije kutwongerera imbaraga ku bantu wenda twagendaga biguru ntege, ziza zije kudukangura ku bantu bari basinziriye, zikaza zije no gushimangira abantu bari barimo kugira ngo dukomere dukomere tugumemo. Haleluya, tugumemo neza. Ni ukuvuga rero ngo izi nyigisho zagera ku byiciro byose by'abantu kandi nta muntu n'umwe waburamo icyo yiyumvamo. Niba warageze ku rwego rwiza rushimishije, komeza. Komeza inzira watangiye, wicika intege, wahisemo neza, Nyagasani muri kumwe. Niba koko wari ugeze ku rwego rwiza, komeza inzira watangiye. Niba kandi wari usinziriye, kanguka dore burakeye. Niba kandi wari ugezemo hagati warakangutse ariko uri kugenda buhoro wibaza se nkomeze mpagarare, komeza urugendo, inzira nubwo iruhije bwose ariko niyo. Muvandimwe ugana mu ijuru, izi nyigisho ntabwo zakagombye kukubera, njye navuga ngo kukuburira aho ufata. Ubwo rero twakomeje kuganira turi mu ishapure y'ububabare burindwi bwa Bikira Mariya, turi kuganira n'ibyiza. Hari abavandimwe bambwiye batari ko twebwe turashaka ishapure ariko ntayo dufite. Ariko njyewe numvise ijwi rimbwira tugerageze gushaka ibikoresho bitagatifu. N'ukuri ibikoresho bitagatifu muvandimwe utabifite njyewe ujye umbwira. Ntabwo nzi uko Yezu azabikora. Yambwiye ati uwumva akeneye igikoresho gitagatifu akaba yumva gikeneye akubwire.
nukuri njyewe cyane cyane abo narebaga cyane n'abantu babuze amashapure y'ububabare cyangwa se nuko ishapure y'ububabare ivugwa wenda uko ivugwa nshobora no kubikohereza kuri WhatsApp no kuri internet wabibona ariko ishapure ntiwayigura kuri internet ku bw'ibyo rero igikoresho gitagatifu ni gitagatifu njyewe feza na zahabu ntabyo mfite ariko icyo mfite ndakiguha nzagenda njye muri buriya buryo bakoresha bwo kohereza ibintu kuko burahabu none se kuki njye nakenera ikintu ukampa ukemera ukaba wahaguruka ukava muri kilometero zingahe ukajya aha n'aha kugira ngo ubashe kugira icyo wanyoherereza cyo gutera inkunga ubutumwa cyangwa iki njyewe wakenera ishapure nanjye nka bikananira se nishaka kugereho ihenze nyine igitagatifu kizaza gihenze ndakubwiza ukuri undi wowe ufite adresse ujye umbwira uti yinyohereze kuri adresse nanjye ubwo nzabikora ni ukuri nzabikora pe kuko Yezu yambwiye tubikore ati nzabiguhembe namubwiye ni ukuri nzabikora kuko muvandimwe mwiza kutagira ishapure y'ububabare ni akaga ariko ubwo uzi ukuntu kwivuga biryoha biraryoha pe ubu ngubu rwose umuntu utaragera mu munyenga wo gusenga turabivuga ntamenye amakuru yabyo hari umuvandimwe wambwiye akajambo karyoshye ati twagiye mu nyigisho padiri aratubwira ngo utazi ubukungu Bikira Mariya afitiye kiliziya niwe umuhunga ni ukuri Bikira Mariya ni umubyeyi mwiza ni ukuri ni umubyeyi nta rugo rutagira umugore kandi ibyo niko bimeze koko ni ukuri Bikira Mariya ni umugore mu ijuru niwe mugore uhaba mu ijuru ni umugore muzima maze rero niwe mutima w'urugo urugo rw'iwacu ruraho tuzajya niwe tuzasanga ari umutima w'urugo mbese kuki tutamubwira ko tuzajyayo muvandimwe ugana mu ijuru ni ukuri abantu hatekereze cyane wumve ko uyu mubyeyi utamuzi aramukerensa ngewe rero ejo Bikira Mariya twaraganiriye yasanze ndi mu turimo two mu rugo ajya nsanga ndi mu turimo noneho arambwira ngo erega ngo batanyemera ngo ntibakagutere ikibazo ngo kuko nta kintu na gito bashobora guhindura ku bubyeyi bwanjye ngo nyine ngo ntago ari byiza kuri bo ariko ngewe ntacyo bintwaye birambabaza nk'umubyeyi ufite impuhwe ariko ntago bimbuza kuba aheza no kuba naragororewe haleluya nuko nyine mbona ko arangije arambwira ngo ariko se ngo abantu ngo bambabaza bate kandi abantu ara mbese uko nabibonaga n'akantu k'umunyuzo n'akantu gatoya katakagombye no kuba kahungabanya ubuzima bwawe arampa ikigereranyo cy'uko kuba umuntu mbese asuzugura Bikira Mariya ni nk'uko ukuntu mbese bitagize icyo bimutwaye arambwira ngo ni nk'uko urushishi rwatambukaho aho wicaye kandi rufite inshingano yo kuhajegeza tuvuga inzu yawe urushishi rumwe ntabwo ari inshishi nyinshi rushobora kujegeza inzu ese rushobora kujegeza urukuta ntabwo bishoboka ati uko bidashoboka rero ni nako umuntu tukabikira umuntu ntuka umvuga nawe ati nuko ntacyo ashobora kugabanya ku buhangange bwanjye gusa birambabaza kuko mba mbona ko ameze nk'uwicukurira urwobo ati burya iyo nza mbabaye ntago mba mbabajwe nuko kuba mutanyemera ikuzo ryanjye riri buveho mba mbabajwe naho mwicukurira umwobo mwerekeza ati ubambwirire niye none ndabivuze ushobora kuba uvuga uti ariko se koko ruwize rwose umumararo ngo mari ruwize niyo mazina yanjye Yezu yaje arakubwira roho w'imana yaje nuko data wo mu ijoro nawe araganira nuko Bikira Mariya arakubwira mutagatifu wawe yaraje abamarayika wo mu ijoro mbese amakuru yawe ndakubwira nti ni meza haleluya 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 kuko ijuru iyo ryafungutse haleluya haleluya ijuru iyo ryafungutse muvandimwe ugana mu ijoro mubwize ukuri ryafungutse riba ryafungutse iyo ryafungutse riba ryafungutse ntago erega none se Yesu si yavuze ati unkunda nanjye nzamukunda reka ni ijambo ryoroshye cyane unkunda nanjye nzamukunda kandi uwo nkunze na data aramukunda namaze tukaziwe tugaturiwe si ijambo ry'imana ra unkunda unkunda gira uko mubwira data aramukunda
nanjye nkamukunda tukaziwe tugaturiwe reka twese dusahange Yesu dukunde uwo mutima we kiza amategeko yanjye muzaguma mu rukundo rwanjye nk'uko nanjye nakurikije aya data nkaguma mu rukundo rwe aleluya ni ukuri nidukurikiza amategeko ye tuzaguma mu rukundo rwe nituguma mu rukundo rwe ijuru ryose ariko aho data yageze ubwo bikira mariya niwe wananirwa kuhagera icyo tucyumvikaneho keretse umuntu ugiye gufata ijambo ry'imana aho igice ariko reka turifate ryose unkunda nanjye ndamukunda njye na data tukaziwe tukahatura ubutahatirimuka none yezu kirisitu ko twamaze kumenya yuko iyo mutumiye rwose azana na nyina n'abigishwa be ubwo haba haje nde yezu data yasize roho mutagatifu reka da kandi roho we ari we uzatwigisha akadusobanura n'ibiza byose tukabisobanurirwa erega reka nkubwire tudafite roho w'imana twajya tureba yezu tukabona ari ishusho ariko roho w'imana duha gusobanukirwa haleluya ubwo ni ukuvuga rero data iyo yahagurutse akaza azana na mwana na roho mutagatifu bakaze we bakahatura ubutahatirimuka bikira mariya niwe uzahahunga reka da nawe aba yaje muri iyo ngoro ubutatu butagatifu butuyemo nuko nawe akaza gusi ingirizamo imana bityo rero muvandimwe ugana mu ijuru menya yuko haleluya uri ingoro ya roho mutagatifu haleluya none ngo rero mutagatifu bikira mariya azayihunga ndarekaza gusingiriza mu imana abatagatifu bakaza gusingiriza mu imana abamarayika bakaza gutangiramo ubutumwa nuko ibintu bikagenda neza muri wowe haleluya ariko uzaba wabikesheje iki uvandimwe ugana mu ijuru uzaba wabikesheje se ko wariye imiceri n'amafiriti wariye ibiryo byiza rekada uzaba wabikesheje iki nimukurikiza amategeko yanjye aho muzaguma mu rukundo rwanjye nitugira dute nidukurikiza amategeko ye amategeko ya yezu rero ushobora kuvuga ngo ariko se ngo amategeko y'imana ngo ko ari icumi gusa ngo ubu koko nayo ngayo ntacyo hera kuri ayo ngayo kandi anandi ayo yezu yazanye nayo twashyizeho kandi arangiza avuga ati ntabwo naje kuvanaho itegeko na rimwe ahubwo naje kuyuzuza ni ukuvuga iki rero amategeko y'imana kongeraho amategeko yezu yazanye rega yezu yazanye amategeko akomeye nabyo njya mbimubwira nkamubwira ni nyir'ubutagatifu niwara yakomeje n'ubundi abayisraheli bari bakigaragurika nayo yabananiye uje rero nyagasa nawe kugira ngo uvuge uti nje koroshya ahubwo birakakara kuko abayisraheli bari barabwiye ngo ntuzasambane icyo gusa yezu kirisitu aje aravuga ati ariko wagize ngo ni ugusambana gusa ntuzareba umugore w'undi akamwifuza azaba amusambagije ni ukuvuga ngo byavuye mu gikorwa bijya noneho no mu mutima urumva atari wo byakomeye ubwo kera mu gihe cy'abayisraheli nyine warebaga umugore wa mugenzi wawe ukamwifuza ariko igihe utamukozeho bikaba atari icyaha yezu ahageze ati n'igihe wamurebye ijisho ryawe rikakubwira ngo uriya mugore we ngo dore ukuntu ateye ugatangira kumwimajina mbese yewe kwa kundi mbese mujya mubigenza abagabo namwe mubyumve bagore namwe mumenye uko mubigenza ugatangira kumwimajina hehe ubwo kaba kakubayeho yezu kirisitu aba yamaze kuvuga ati iryo jisho ryawe ikiruta rinogoremo kuko dore ririmo kukoshya kuri kureba uburanga bw'umugore utari uwawe abagore b'ubu rero nabo bazi kubugaragaza bagabo nanjye iyo ndi gusenga ndabasabira njye hari igihe nigenda muhanda nkavuga nako nyagasani ni niba koko niko mvuga kandi ni niba koko uburanga bw'uyu mugore buri kugira icyo bubwira abagabo bamerewe bate koko ntabwo byoroshye rero
gukurikira Yesu ni urugamba nk'umuntu wamukurikira se uta uta ntacyo usize se yoha ugomba gusiga byose ukamukurikira byose ni ibiki irari amaso amatwi yumva ibyo ngibyo amaboko akora ibidakwiriye byose ijambo ry'Imana kubwa biceho bijugunye kiruta nuko wazajya mu ijuru ufite kimwe muri ibyo kugira ngo bijyane byombi mu nyenga y'umuriro nuko rero muvandimwe ugana mu ijuru nakubwiraga yuko Bikira Mariya bayanganirije ntubyibazeho rero kandi ntutekereze yuko ari ibintu mbese bihambaye hari no washaka kubibwira akavuga ati nibe nawe baba bagusuye bakakuganiriza noneho nanjye nkakubwira nti nibe nawe uba wabyumvise binciyeho bitakwicireho directo ariko uzi ukuntu bivuna mbese ubwo wabona Bikira Mariya biroroshye usugire ngo ntabwo byoroshye none se ubona Tariya niwumva ukuntu yararaga mu ishyamba wowe wiryamiye muvandimwe kandi uri umugenzi ugana mu ijuru nawe ni umugenzi ugana mu ijuru ariko kubera ko Bikira Mariya yamubonye akaba yamubwiye ati haguruka wowe muvandimwe no nkubwire akamugira ifashanyigisho ubwo ni ukuvuga ngo Natalia agiye gusufura agiye kubabazwa mu mwanya wawe none se Karara ntitwabyumvise none se Alfonsina ntitwabyumvise ngo akabahondagura hasi bakikubita hasi bakikubita hasi abana bakabona babonekerwa ariko n'abantu abo bose rero muvandimwe ugana mu ijuru niwibwire ngo bambaye umubiri utandukanye n'uwawe ahubwo ngenge mvuga ni kubera ko bagize akaga k'ijuru ryabatoranyije bagiye kuba imfashanyigisho kugira ngo uhinduke muvandi abo bana bagahondagurwa mu mabuye bakarara bahagaze mu mashyamba barwana n'ingwe n'intare n'ibiki byose n'ibikoko byose kugira ngo roho yawe ikire aheze sa amahirwe noneho tekereza kuri wa mubabaro ufite muvandimwe ijuru rikwigombye rikavuga riti ni wowe tugiye guhinda imibabaro rahera ko induru za yewe ngenge avuga nta induru zitavuga ku isi kwera ko hari imibabaro tutabona hari induru zitavuga kuko kuvuza induru turabishobora ariko Yesu Kristo akomeza kugenda aturinda kuvuza induru muvandimwe ugana mu ijuru rero ijambo ry'Imana tukomeza gusoma niryo rigenda ridukebura ritubwira yuko n'ukuri uri kumwe na Yesu n'Imana Data iraza Mana Roho Mutagatifu iraza butatu butagatifu iyo bwahageze rero Bikira Mariya umuja wabwo ahita aza yihuta ndizera yuko ibyo tubyumva kandi tukaba tubyikiriza tugiye rero gukomeza urugendo rwa Kibeho tureba abakobwa b'Kibeho babonekewe batandukaniye n'abandi babonekewe ku isi yose ushaka kwibaza ute se bariya batandukaniye uretse ku ibara ry'uruhu nyine birumvikana kuko abifatima mpita numva ko ari abazungu abi mu Rwanda byanze bikunze uhita wumva ko ari abanyarwanda nyine n'abirabura ese uretse icyo ngicyo ibara ry'uruhu birumvikana ikindi batandukaniye n'abandi bakobwa bagiye babonekerwa ku isi yose n'andi wose mbese amabonekerwa yakibe batandukaniye n'andi yabaye ku isi yose iyo rero dufashe ba bakobwa cyangwa abo bana tukabahuza n'abandi nibwo tugenda turushaho gusobanukirwa icyo Kibeho irushije ahandi cyangwa se icyo ihuriyeho n'ahandi muvandimwe ugana mu ijuru rero utege amatwi ubyumve izi nyigisho rero ndimo kuzitegura hari akavura niyumva harimo akantu k'akavura ntugire ubwoba nyagasani Yesu turi kumwe hari ijambo numva nshaka ko dusangira mbere yuko dukomeza urugendo rwa Kibeho iryo jambo rikomeye cyane riri mu byakozwe n'intumwa umutwe wa kabiri turahera ku murongo wa 14 dukomeze ubwo turagenda tureba nyine inyigisho ya Petero nuko Petero ahagararanye na ba 11 arangurura ijwi agira ati ba 11 ni ukubera iki kubera ko Yuda bari ba 12 ariko Yuda amaze gupfa ngo basigare 11 nuko Petero ahagararanye na ba 11 arangurura ijwi agira ati bantu bo muri Yudeya namwe mwese abatuye Yeruzalemu nimumenye neza ibingibi kandi mutege amatwi amagambo yanjye aba bantu ntibanyoye nk'uko mubitekereza kuko hakiri ku isaha ya gatatu y'igitondo
ahubwo ni ibimureba ahubwo ibimureba ni byavuzwe n'umuhanuzi Yoweli ati aha cyane cyane niho nshaka ko dusangira tuhumva neza mu minsi ya nyuma uwari nyagasano bivuga nzasendereza umwuka wanjye ku cyitwa ikiremwa cyose haleluya ku cyitwa ikiremwa cyose abahungu banyu n'abakobwa banyu bazahanure kuvuga ngo niba umuhungu n'umukobwa wahanuye ntuzatangare n'ibyanditswe biri gusohora urubyiruko rwanyu ruzabonekerwe ibyo ngibyo kandi tubyumve tuzasanga koko ibyo bintu kuba bibaho nta gitangaza kirimo bityo nubona umwana wawe yabonekewe cyangwa ari guhanura ntukumve ko hari igitangaza ikindi kandi guhanura tumenye ngo ni ukugira gute ntabwo ari kwa kundi kuvuga ibizaza gusa dore ko tumenyereye ko ubuhanuzi ari ubuvuga ibizaza gusa guhanura ni no kwigisha kuko iyo nkubwiye niva mu nzira mbi ujye mu nzira nziza ukabikora burya mba mpanuye ubuzima bwawe buri imbere hahandi hari handitse urupfu mpita nandikaho ngo ubugingo ubwo mba nguhanuye guhanura rero no kuvuga ijambo ry'imana mu yandi magambo n'abasaza banyu bazabonere mu nzozi koko muri iyo minsi abagaragu banjye n'abaja banjye nzabasendereza mu mwuka wanjye maze bahanure bande abagaragu banjye n'abaja banjye nawe ushobora kuba uri mu bagaragu ba nyagasani nuvuga ngo nturi mu rubyiruko nturi no mu basaza ahubwo ubaye mu bagaragu n'abaja njyewe nkavuga ni aha niho turi haleluya turahari kandi duhanure kuko muri iyo minsi abagaragu banjye n'abaja banjye nzabasendereza mu mwuka wanjye maze bahanure nzakora ibintu bitangaje hejuru mu kirere n'ibimenyetso bikomeye hasi ku isi hazaboneka amaraso umuriro n'inkingi y'umwotsi izuba rizijima n'ukwezi guhinduka amaraso mbere y'uko haza umunsi wa nyagasani umunsi ukomeye kandi w'ikuzo ubwo rero umuntu wese uziyambaza izina rya nyagasani azakizwa ijambo ry'imana dushimiye imana muvandimwe ugana mu ijuru nashakaga kugira ngo nkubwire ngo ubuhanuzi ukubonekerwa ntabwo ari igitangaza kuko biri mu byanditswe bitagatifu hari amatorero rero amadini menshi yadutse muri iyi minsi avuga ko nta kubonekerwa ku kibaho ibyo byose ari ukwihagisha nyamara ariko baba bahinyuye ijambo ry'imana hari umuvandimwe wambwiye atari ko ati hari umuntu twaganiriye ambwira ibyerekeranye no gusabira abapfuye ati ndamubwira ngo se arebe mu gitabo cy'abamakabe atambwira ko muri bibiliya ye ntakirimo ati ubwo rero arangije aranzomera nyine arampindukirana ati mugatorika aho mwapfiriye ati mugira n'ibitabo mwihimbira ati ayo magambo mwagiye mwongera muri bibiliya ati niyo azabakoraho nuko amubwira hahandi muri bibiliya ngo uzagire icyo yongeraho cyangwa akagabanyaho nuko noneho rero umuvandimwe arambwira ati none ati ubu tubigenze dute ndamubwira rero kandi igisobanuro namuhaye nawe ngiye kukiguha muvandimwe ukimenye burya ntitukaba injiji mu byaduhishuriwe haleluya ubujiji rero si ukutamenya iby'imana ahubwo ubujiji ni ukubyirengagiza kutabimenya kandi imana yarabihishuye ubwo nibwo bujiji burya injiji ntabwo ari uwagiye mu ishuri agatsindwa kurusha wa wundi utaranakandagiyeyo niba n'uwagiye mu ishuri agatsindwa burya uwageze mu ishuri aba yagezemo niba atazi n'izo nyuguti atazi kuzandika neza ariko kuko biri no kudondanga arabizi utarakandagiyemo namba we biba ari kubi biba ari kure cyane none rero njyewe ndagira ngo mpumurize abantu bafite bibiliya ntagatifu cyangwa la bible ecumenique cyangwa la bible de jerusalem ni ukuvuga ngo iyo niyo bibiliya ecumenisme yahuriyeho la bible yitwa tobe la bible ni bible ecumenique ecumenique ni ukuvuga iki rero bashatse guhuza ayo matorero yose kugira ngo barebe bibiliya bazahura ko basanze hari ibitabo byinshi andi mabibiliya yataye
Bibiliya yera ifite ibitabo byinshi yatakaje. Noneho Bibiliya ntagatifu irabifite byose. Iyi Bibiliya Katolike niko navuga ifite bya bitabo byose kandi muri ekumenizime niyo bemeje ko bazajya bagenderaho. Ni ukuvuga iki rero? Ni ukuvuga ngo iyi Bibiliya ekumenike ibitabo byayo ni ibitabo byemejwe ko bigomba kugumaho. Abatabifite njyewe ndababwira nti byaba byiza mubishatse kugira ngo murusheho kugira ubumenyi mu by'Imana. Utabifite ndamugira inama, ariko ubifite noneho nawe nkamubwira nti kubitunga ntabwo ari cyo cy'ingenzi. Kubitunga icy'ingenzi ni ukubisoma. Noneho ntwongera ngahindukirira ubifite n'utabifite. Nababwira nti niba mubana mu nzu imwe cyangwa muturanye bibaho ko ushobora kuba ubana n'umugore cyangwa n'umugabo mudahuje imyemerere asengera mu idini rimwe nawe uri murindi. Ibyo ni ibintu bishoboka pe. Niba mubana muri ubwo buryo njyewe ndabagira inama nkababwira nti nimurebe noneho ibyo muhuriyeho. Oya, ibyo bibateranya reka tube tubiretse. Nimurebe ibyo muhuriyeho, ese byo mubikora uko bikwiye? Aho rero niho tuzacirirwa urubanza twembi nge nawe. Ha handi rero kuri bya bitabo njyewe mfite wowe udafite ntuzabibazwa wowe utabifite, ariko njyewe ubifite nzabibazwa. Kubw'ibyo rero uwo muvandimwe naramubwiye nti mu Kristo muvandimwe ugana mu ijuru ufite Bibiliya irimo ko ugomba gusabira abapfuye ukaba uri no mu itorero ribigusaba, nutabikora bizaba ari icyaha kuri wowe. Wa wundi utabifite akaba ari no mu itorero utabyemera nta cyaha azaba afite kuko atabyigishijwe. Icyo tubyumve neza. Niyo mpamvu nkubwira nti igihe wamamaza ukwemera kwawe ujye umenya amagambo akubiye mu ndangakwemera yawe. Nemera na Kiliziya Gatolika ntagatifu n'urusange rw'abatagatifu. Ibyo iyo bivuga rero ni ukuvuga ngo mu kwamamaza ukwemera kwawe ari nabyo Yezu amaze iminsi ambwira ati ukwemera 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 kwanyu mwamamaza. Bana banjye mwamamaza ukwemera kwanyu. Kwamamaza ukwemera kwawe rero ni no gutinyuka kuvuga yuko ibyo bitabo niba abandi batabifite wowe ubifite, kandi niba batabikoresha wowe urabikoresha uranabyemera. Niba badafite umwanya wo kuramya Bikira Mariya ntabwo bikureba pe. Uzababwira uti ubwo nta kaga mwagize ubwo ntiwamumenye. Njye naramumenye rero kandi ibyo nsabwa gukora ni ibingibi nk'uwamumenye. Hari ikindi ariko ni ngombwa ko mujya impaka. Njyewe hari igihe umuntu ambaza nkamubwira ni muvandi mwumbaza mbwira icyo ugamije mu kubaza, kuko hari ibibazo bidukerereza binyerereza mu rugendo kandi numva ari ukuntesha umwanya. Umuntu akabaza byo kugira ngo tujye impaka, nta mwanya mfite rero w'impaka nawo. Njyewe iyo etape narayirenze pe. Nkubwiza ukuri muvandimwe, ndakubwiza ukuri k'umuntu ugana mu ijuru, etape y'impaka narayirenze. Ntabwo inyigisho nguha ari zo kujya impaka, mbikubwira uko mbyemera kandi nabibonye kandi nabihawe. Waba ufite ukubyumva ukabyumva, waba ufite ukubyemera ukabyemera utabyemera, kandi nabwo ukikomereza urugendo rwawe ariko ntidukerererwe aho ngaho. Ugasanga umuntu ari kumbaza ngo Bikira Mariya ngo ko mumwiyambaza ngo amashusho ko muyiyambaza ngo ni ukubera iki? Njyewe ndamubaza muvandimwe ibyo bintu nimbigusobanurira urumva witeguye guhindura ukamwemera? Ati rwose ndumva. Njyewe hari umuvandimwe twabiganiriyeho arambwira ati njyewe nabaye mu bantu batemera Bikira Mariya ni naho nize, atariko njyewe ababyeyi banjye bambwira ko kutamenya Bikira Mariya ari uguhomba. Ati ubwo ndi hagati y'abambwira ko Bikira Mariya nta kigenda n'abambwira ko Bikira Mariya ari umubyeyi. Ati none ndashaka kugira ngo menye aho mfata menye uko nitwara. Maze kubyumva gutyo ndavuga nti bo ndabyumvise ubwo we ntuzanyerereza, kuko hari umuntu ukubaza byo gushaka kujya impaka. Muvandimwe nakubwiye ko nafashe igihe gihagije cyo kujya impaka, narazigiye igihe kirekire bakavuga ngo Bikira Mariya n'umugore nk'abandi ngo ishapure ni igiheko, nanjye nkajyaho nkavuga imitsi karega ariko nkavuga. Ariko byaje kurangira ngenda numva ngenda namuka. Kunamuka no kugenda ushiramo imbaraga, nsigara ku ndanga kwemera gusa, ahandi ngenda nsa n'ucika intege. Aho rero niho Yezu yansanze arambwira ati maze ntuzongere kujya impaka, kuko iby'Imana ntabwo ari twe tugomba kubidefanda. Imana iri defanda ubwayo, ntabwo twebwe tugomba kuyihagararaho, ntabwo tugomba ndavuga se kwemeza.
ntabwo ari twe tugomba kwemeza kuko imana y'ubwayo iriyemeza nibyo yezu yavuze ati ntabwo ari njyewe witangira ubuhamya data wantumye niwe ntangira ubuhamya nawe rero iyo ugerageje kwemeza abantu hari igihe ushobora no kubikora nabi ndetse rimwe na rimwe niyo umuntu akubwira kugisha impaka hari n'igihe wumva hajemo n'akantu k'uburakari ugacumura rero haleluya turi kujya inama nk'abagenzi bagana mu ijuru noneho rero uwo muvandimwe ndamubwira ngo utagiye kunyereza reka nkubwire icya mbere bikira mariya kumwemera birabanza bituruke mu kwemera kwawe bwite biraturuka muri wowe wowe mu mutima wawe nicyo ni icyemezo umuntu afata ku giti cye ariko kandi ngo ufashe gufata icyemezo uzafate umwanya ugende wegere bikira mariya kuko icyo duhuriyeho twese ndizera yuko wemera ko yabayeho aho ntabwo tuhatinda ubwo wemera ko yabayeho rero uzafate umwanya uvuge uti bikira mariya barambwiye ngo uri umubyeyi barambwiye ngo ntabwo uri umubyeyi none ndashaka kugira ngo unyemeze wowe muri ibyo bibiri mfate iki bikira mariya nubimusaba azabikora icyo ni cyo cya mbere ikindi kandi njyewe ibyo nkubwira njye mbivuga kubera impamvu nshaka kugusobanurira narabimusabye mu isengesho arabimpa nanjye byageze ahantu mushidikanyaho ijana ku ijana ishapure ndayireka nubwo nahagararaga muri abo bantu nkavuga gutyo nkanuye amaso ariko nageraga hirya nkavuga nariko ibi bintu mpagazemo harya byo byitwa iki ariko reka nkubwire muvandimwe ugana mu ijuru bikira mariya arandebye asanga ukuntu amaze kunamuka ariko ba bantu banyegera nkongera nkabahamiriza ibyo kwemera kwanjye mvuga ni kamemu ngo banarahamije ukwemera mbatizwa nkaba ngiye kubivamo none ahangaha mu maso y'aba bantu baranseka mvuga ntari bubivemo imbere yabo twaba tunari kumwe rwose batangira kuvuga ngo bikira mariya ngo najya igenda nkavuga ntoya ejo bundi nahoze mpamye ko bikira mariya uri umubyeyi ubusabe nabihindura nkihagararaho mbese nkagira ryazima ariko naba nagiye hirya avanye bikira mariya n'ibi bintu mvuga nanjye ntagiye gucika intege ariko se ubundi koko ntabwo se uvuga ishapure biriye muri bibiriya ariko se ubundi koko ntangira nanjye kwibaza ubwo rero bikira mariya arandeba aramuga ati mwana wanjye wandwaniye urugamba reka mujijure mva bikira mariya yarakoze yaraje yamwaye kumumira ariko kandi nivuye mu isengesho ntabwo nabitoraguye ku gasozi nta nubwo narindi kugenda ngo padira nyigishe kuko najyaga mu misaba kigisha kuri bikira mariya narangiza nkavuga ni ibi ni bya bikabya abarokore bavuga noneho ahubwo nanjye nageraga mu kiliziya nkaba nitwa ko ari ibikabyo kandi nagera mu barokore nkabemeza ko ari byo urumva ko nari namaze kuba ndi hagati noneho bikira mariya aranyitegereza arambwira ati wowe ubu usigaje intambwe imwe ugahita ugwa kure ati reka nze nkwereke inzira uyu mubyeyi naramubwiye ni wa mubyeyi we niba koko ufite ubushobozi ngwino ntabaye ko kugenda ko ndagenda ari ngezemo hagati yo kugenda no kutagenda ndasenga napfukamye imbere y'ishusho ya yezu nyirimpuhwe ndi gukoresha ishapure ibyo bintu mpora mbivuga ishapure nyibwira ni wa shapure we niba ufite imbaraga ubwo mbese garagara kandi nutagaragara mbyewe ngiye guhamya ko bikira mariya ntakigenda kwa rufana bw'abagatolika washusho we niba koko ufite imbaraga nyemeza ko yezu kirisita ari muzima kandi koko ku ishusho ishobora gukora ibitangaza niba bitabaye ubwo nanjye ndagiye iryo sengesho rero narikoze iminsi icyenda mbabaye cyane nsaba ikintu numva gikomeye byarangiye rero yashapura inkoreye ibitangaza yashusha inkoreye ibitangaza ndavuga ni rero nemeye ko nibikoreka nzakwamamaza nibidakoreka nzagupinga none byakoretse ndavuga ni uwo muvandimwe ni njyewe nshobora kubikubwira wenda ukagira ngo ni ubufana ariko ubufana bwanjye buramutse bunizwe ubufana mva aho bwavuye naho ngaho ntabwo njye nemeza ibyo padiri yanyigishije oya ntabwo nemeza wenda ibyo nasomye muri bibiliya kuko narayisomaga sinyisobanukirwe oya ndemeza ibyo nahawe ibyo nabwiwe ibyo niboneye maze roho w'imana aramanuka aza mu bwenge bwanjye anyereka ko burya kwa gushidikanya kwaterwaga n'ubumenyi buke
kandi ubwo bumenyi buke bugaterwa no kwigiza ingabire za Roho Mutagatifu. Ati nyamara ibi byose Roho w'ubwenge azabigusobanurira. None se Yesu ntiyavuze ati ni uzabigisha kandi akabasobanurira ibyo ibyo nababwiye byose? Si ibyo se? Ubwo rero Roho Mutagatifu utamufite ntushobora gusobanukirwa, kandi ntushobora kugira Roho Mutagatifu udafite Bikira Mariya. Reka nkubwire impamvu ngiye mbivuganye. Bikira Mariya yagiye kwa Elizabeti. Elizabeti yari atwite mu buryo bw'isezerano, ariko Elizabeti yari ataruzura Roho Mutagatifu. Oya, Roho Mutagatifu yuzuye muri Elizabeti ari uko Bikira Mariya yagiyeyo. Haleluya. Nuko Elizabeti aravuga ati mbaye nyumva indamutso yawe, umwana nwite yisimbiza mu nda. Kubera iki? Roho Mutagatifu. Reka tuhasome muri Luka, kuko ndabivuga akavuga ati wa mugore noneho arabihimbye. Luka umutwe wa harebe muvandimwe ugana mu ijuru, kandi ariko bunjyanye nigisha munafite Bibiliya kugira ngo tugendane. Reba muri Luka umutwe wa mbere, umutwe wa kabiri, aha Bikira Mariya ajya gusuhuza Elizabeti, ivuka rya Yesu rirabaye. Oya, yaratara Mariya ajya gusuhuza Elizabeti ngaha. Ni mu mutwe wa mbere umurongo wa 39. Yego, reka tuharebe. Ariko muri iyo minsi Mariya yaragurutse agenda yihuta, ubwo yari amaze kumenya iyo nkuru. Agenda yihuta ariko ubwa gatabo ntabwo yari abizi. Marayika wamubonekeye niwe wamubwiye ati dore Elizabeti mwene wanyu nawe yasamye mu zabukuru. Ntabwo yari abizi ngo yasamye mu zabukuru. Uku kwezi ni ukwa gatandatu, kandi ubundi yitwaga ingumba. Koko nta kinanira Imana. Mariya aravuga ati ndi umuja wa Nyagasani, byose bimbeho nk'uko ubivuze. Nuko marayika amusigaho aragenda. Muri iyo minsi rero Mariya ubwiye nkuru yayimenye arahaguruka agenda yihuta. Yajya mu misozi miremire mu mujyi wa Yuda, agera kwa Zakariya. Aramutse Elizabeti, nuko Elizabeti yumvise indamutso ya Mariya, umwana atwite yisimbiza mu nda. Maze Elizabeti yuzura Roho Mutagatifu. Amena. Elizabeti abigenza ate? Yuzura Roho Mutagatifu, arangurura ijwi ati wahebuje abagore bose umugisha. N'uwo mwana utwite arasingizwa. Yahebuje nde nande umugisha? Yahembuje wenda abagore bo mu karere k'Iburasirazuba gusa umugisha. Yahembuje abirabura bo muri Afurika umugisha. Oya, yahembuje umugisha abagore bo muri Amerika gusa. Yego, akada. Bose, aleluya! Umugore wese, igitsina gore bose wabahembuje umugisha. Warabarusikamba wararitsindiye mu yandi magambo. Ariko Elizabeti yabivugishijwe nande? Reka twongere dusubiremo. Mariya yahagurutse ajyanye inzoga, nuko Elizabeti amaze kuyisomaho arasinda, nuko avuga kubera ubusinzi. Reka da! Ngo Elizabeti yumvise indamutso ya Mariya, umwana atwite yisimbiza mu nda, maze Elizabeti yuzura Roho Mutagatifu, arangurura ijwi. Haleluya! Ariko abikoreshejwe nande? Na Roho Mutagatifu. Haleluya! Arangurura ijwi ati wahebuje abagore bose umugisha, n'umwana utwite arasingizwa. Mbikesha iki koko? Ariko mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye angenderere? Aha rero niho duhita twita Bikira Mariya nyina w'umutegetsi wa Elizabeti. Elizabeti ari we twebwe, tugahita tubona ko umwami w'isi n'ijuru, nyina n'umwamikazi w'isi n'ijuru. Ubwo si ibintu byumvikana? Niyo tugiye mu magambo yacu y'abantu asanzwe, ibyo duhita tubyumva uko nguko. Mbikesha iki?
Elizabeth ariko se Elizabeth nuko Maria muha divayi amaze gusinda aravuga reka yasinze roho mutagatifu ariko roho mutagatifu yakuziye kuhinduka uhita uhinduka ibyara amagambo bigahita bi haleluya biruzura ariko biruzura ibyari bicaga se bihita byuzura nuko Elizabeth nuko ahita asingiza Imana muri ariya amagambo muvandimwe ugana mu ijuru rero ntushobora gusingiza Imana udafite Roho Mutagatifu ntushobora kugera Roho Mutagatifu heza Bikira Mariya ntabwo mbese barajyana kandi aya ni amagambo yanditse muri Bibiliya ariko njyewe hari igihe mvuga nti kose Nyagasani ko ibi mvuga ari ibyanditswe buriya abantu batabyemera bo bahera kuki bavuga yuko Bikira Mariya nta cyubahiro tumugomba njye hari abantu nabwiye icyo n'uwo muvandimwe naramubwiye na witondera abantu bavuga ayo magambo kenshi na kenshi kugira ngo baronke abayoboke bagerageza kureba icyo bahindura ku myemerere wari ufite kugira ngo nubemerera ubu babe bagutwaye ariko icyo bagamije si ubwami bw'ijuru kuri wowe ahubwo ni amaturo kuri wowe dore ko aya mafaranga aya matindi y'amafaranga yamaze abantu benshi barayakoresha bakiyambika uruhu rw'intama kandi ari ibirura akakubwira ukuntu Bikira Mariya nta kigenda kandi yarangiza we n'umugore we niba ari pasiteri we n'umugore bakarara bavuga ishapuri ariko yarangiza akakubwira katate Bikira Mariya nta kigenda ni benshi cyane twagiye tuganira baba pasiteri njyewe tukaganira rwose nkavuga ni pasiteri utega amatwi njyewe kandi ningiye kuganira n'umuntu mu buryo bw'ijambo ry'Imana ndamubwira nti urabanza umbwire ibyawe nanjye ni nkubwira ibyanjye ntabwo turaba tujya impaka ahubwo turaza kureba aho duhurira uyu bimubwiye neza utuje kandi akabona ubizi ni ukuri ego kwe Yesu ntabwo yongera kukureba mu mutwe niko tubyita iyo umuntu yakurebye mu mutwe atangira kukumvisha ibye njyewe rwose abantu baraba hari abantu baba bafite wenda nk'iyo gahunda yo kuzenguruka mu ngo cyane cyane nk'abahamya ba Yehova bagenda rwose mu ngo niwo murimo wabo mbese ni ubutumwa bakora bagenda basobanurira abantu iby'ijambo ry'Imana njyewe rero yaje ndamubwira nti nta kibazo icara tuganire twaganira nkabwira amaze numara kumbwira ibyawe ureke nkubwira ibyanjye kandi nibikubwira ukumva utsinzwe unyemerere kutsinzwe ariko icyo maze kubona ntawe ugenda ngo agaruke uwo twaganiriye arambwira ati cyakora wowe biragaragara ko bisobanukiwe ariko rero rwose ariko rero iki ko nabigusobanuriye uko biri si ngibi ni ibyanditswe bitagatifu aragenda agafatamo akajambo kamwe ati Yesu yaravuze ngo ninjya ngo nta ugera kuri data ngo nta muhuza ngo w'Imana ngo n'abantu ngo nta wundi mbese ugahagarara kuri iryo we ukiyibagiza yuko nyina w'Imana abarikize nyina w'umwami sabariki ukiyibagiza hari amagambo menshi dushobora kugenda tuganiraho nkagenda nkwereka muvandimwe iby'ubuyobe abantu bagenda batera mu bandi ugana mu ijoro we reka nkwibwirire reka dukomeze urugendo njyewe uyu mubyeyi mvuga ntago ari ubufana burya rero nsiga hari ukuntu njya mbona abantu barushye babafana ugasanga nk'abantu baravuga ngo dufana ngo ikipe iyi n'iyi ugasanga abantu ngo bakoze inama ngo ni abafana ba Arsenal cyangwa se ni abafana ba Barcelona cyangwa se mbese ya makipe akomeye njye nta kipe ngira n'umupira w'amaguru byawe sinjya amenyera byerekera cyakora mba mbona hari abantu binezeza nabyo njye numva ntacyo bintwaye kuko abantu mu isi bagomba kugira ibibanezeza noneho rero njyewe ikintu kimbabaza cyabo ni ukuntu mba mbona batutubikanye kandi ayo makipe atanabazi ni ukuri ukabona baricaye ngo yengo twabatsinze ngo yengo cya gitego ngo burya ngo tutagishyiramo ngo burya ugasanga ngo twe tugeze ngo ahanaha ngo mwebwe ngo muracyara ahanaha ugasanga bamwe baranabyanganiye rwose avuga ariko uyu nawo ni umuruho iyo kipe ufana ntizana kumenya rwose ariko ugasanga umuntu yatutubikanye umupira waba wabaye ugasanga abantu ntibashaka no gutaha ahubwo bakanuriye amateleviziyo ntabwo ari bibi simba ipinga muvandimwe w'umufana ntugire ngo ndavuze ngo mufana urapfuye oya ariko njyewe ikintu mba ndi kuvuga ndavuga nti urafana ni byiza ariko nta n'uzagushimira ko wabaye umufana ariko Bikira Mariya ni umufana hari igihe kizahura avuga ati ya kipe yacu wayibonye se haleluya ko yatsinze ngwino mwana wanjye burya iyi kipe haleluya yari iri mu kibuga ikina kandi iratsinda amena nuko ikipe rero itsinda nawe utayifana Bikira Mariya ntago njyewe muvuga ku bw'ubufana kandi niyo namufana njye numva nta makosa naba nkoze ko ndi gufana ikipe itsinda reka rero twikomereze ikipe yacu ikinira ikibeho tuyikinemo bien tubemo rwose haleluya Bikira Mariya rero ni umubyeyi mwiza umara intimba abayifite kandi umwamikazi w'amahoro ni ukuri tugiye rero mu butumwa bw'ikibeho
turebe ukuntu tugomba kubyitwaramo ikibeho. Maria no mubyeyi w'abakene, Maria no mubyeyi w'abakene, kandi umwamikazi w'amahoro, ndagusingiza Maria. Maria yatuzaniye amahoro, Maria yatuzaniye amahoro, igihe atubyariye umucunguzi, ndagusingiza Maria. Muramenye ko Maria twamuhawe, muramenye ko Maria twamuhawe, kandi twamuherewe akomeye, ndagusingiza Maria. Maria no mubyeyi w'abakene, Maria no mubyeyi w'abakene, kandi umwamikazi w'amahoro, ndagusingiza Maria. Bana ba Maria ngaho nimusenge, ndagusingiza Maria. Maria no mubyeyi w'abakene, Maria no mubyeyi w'abakene, kandi umwamikazi w'amahoro, ndagusingiza Maria. Ndakuramutsa Maria, uje ne muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyakuru ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria, uje ne muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyakuru ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria, uje ne muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyakuru ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Mubyeyi mutagatifu w'Imana, turaguhungiraho ngo turengere. Ntusubize inyuma amaganya tukuganyira mu bukene bwacu, maze amakuba duhoramo uyadukize. Mubikira usanga mu cyubahiro, ukwiriye gusingizwa. Amina. Abakobwa b'ikibeho ntaho batandukaniye n'abandi bose babonye Bikira Mariya ku isi. Mu by'ukuri uwabonekewe aba yabonekewe. Wowe wabihakana cyangwa wabyemera, ariko we aba yabonekewe. Yaba umuzungu cyangwa umwirabura, aba yabonekewe. Ni ukuvuga ngo ushobora kubyemera cyangwa ntubyemere, ariko ntibibuza ukuri kuba ari ukuri. Icyitwa authenticite yo kuboneka kwa Bikira Mariya ntabwo ari ubuzungu cyangwa ibitangaza. Ni ukuba uboneka yaje akaboneka, uko kuboneka kwe kuba kwabayeho. Urumva muvandimwe? Ni ukuvuga ngo icyemeza ko Bikira Mariya cyangwa Yezu yabonetse ntabwo ari uko wowe ubyemera, si n'uko nanjye mbyemera, ahubwo n'uko we yabonetse. Tuhasubiremo. Icyitwa authenticite iyo kubonekerwa, mbese icyemeza ko yabonetse, ntabwo kwabikira ntabwo ari ubuzungu cyangwa ibitangaza. Ntabwo bivuga ko abonekera abazungu gusa cyangwa ibara ry'uruhu, mbese ntabwo ari cyo kitwemeza yuko koko yabonetse cyangwa se ibitangaza biri bukorekere aho yabonekeye. Nuko uboneka aba yaje,
akaboneka uko kuboneka kwe kukaba kwabayeho ushobora kubyumva cyangwa ntubyumva ushobora kubyemera cyangwa ntubyemere ariko ibyo niko kuri ko kubonekerwa akaba ari nayo mpamvu Papa Paul VI yavuze ati nta kongera kujya gusaba uburenganzira bwo kuvuga icyo wabonye kuko ukubonekerwa kwawe mu by'ukuri ukuri kwawe ni wowe ugufite gusa abateza amatwi bajye bashishoza bumve ko atari ibintu bibagusha bihabanya n'inyigisho za Kiliziya Gatolika nibyo ngibyo yiyeretse abashaka kwiyereka bakaba bamubonye ari Yesu ari Bikira Maria ari abamarayika ari umutagatifu kubonekera umuntu ukiri ku isi ibyo birasanzwe ni nabyo nahereyeho nkubwira muvandimwe nkubwira ni kuva warabaye ingoro yaraho umutagatifu abamarayika abatagatifu ingabo zose zo mu ijuru ubutatu butagatifu buraza bukaba muri wowe wowe w'umuntu w'insuzugurwa ukaba uri iyo ngoro ikomeye ityo bityo rero kuba runaka yabyemera cyangwa se akavuga ko ari ukwihangishaho kuba runaka yavuga ati njyewe simbyumva ntabwo ari byo bivuga yuko bibaye uko nguko ibyo tubisobanukirwe ku bw'ibyo rero turagaruka kuri abana babonekewe twabarangije abemejwe na Kiliziya ariko kuba abangaba batemejwe tugiye kuzasoma ubutumwa bwabo nuko nukuvuga ngo nubwo batemejwe twebwe twemerewe kubimenya tukamenya ariko nibyo byahakanwe nibiki kuko hari igihe uvuga uti ariko se wa mugani abo batemejwe burya bavuze iki birakwiriye ariko tuzabisoma ukamenya abo batemejwe bavuze iki ushobora rero gusanga abandi batemejwe baravuze ibisa n'ibyabemejwe njyewe wose matinda ndavuga niburi ijuru ryararebye risanga ibyo bariya bavuze byari bihagije kugira ngo abantu babe barumvise ntabwo tubitindaho ariko icyo uyu mwanditsi w'iki gitabo avuga nicyo kuba wabyemera utabyemera ntabwo bivuga ko bitabaye ntabwo ari cyo bivuga ikindi kandi njyewe nakurikiranye ibyo bintu by'amabonekerwa mu buryo wenda budakabije cyane ariko abo nabashije kuganira nabo barambwiye bati kuva Kiliziya yaremeje bariya batatu ubwo byararangiye ko ntishobora kuzongera gukora indi etude izemeza ngo hari n'abandi wenda bashobora kuzemezwa gusa icyo abansobanuriye bambwiye barambwiye bati Kiliziya ishobora kuziga ku buzima bwa wenda tuvuge bwa Valentina cyangwa se bwa Agnes Kamagaju cyangwa se wenda bwa Segatasha kera bakazabona ko ibyo yakoze burya byari by'ubutagatifu icyo gihe baravuga bati dukurikije ubuzima yagize dukurikije uko byagenze twaje gusanga ari umutagatifu ariko ntago bavuga ngo dukurikije ngo ko Kiliziya itari yaramwemeje ngo none turamwemeje uya iyo wamaze kumenya ko ari umutagatifu ni ukuvuga ngo bwa butagatifu bwe busa n'ubuzamura nanone bwa butumwa yari yarahawe abantu bakajya babuganiraho ni icyo Kiliziya ikora ni ukuvuga ngo kuba wenda itaremeje ko Segatashya yabonekerewe ikibeho kuba itaremeje ko Agnes Kamagaju yabonekewe ntago bivuga yuko adashobora kuba umutagatifu Kiliziya ishobora kumushyira mu rwego rw'abatagatifu bitewe n'uko bazamwigaho bagasanga wenda mu myigire y'urwego rw'abatagatifu ko arangije ubuzima bwe mbese hari ibyo bagenda bagena bagasanga arabyujuje none akavuga bati hari igihe yagize gutya bigenda gutya bituma Kiliziya imwibazaho bituma n'ubutumwa bwe wenda budatangazwa ariko si ukuvuga ko kuba butaratangajwe atari bwo ntabwo aricyo kuko Kiliziya ntabwo ivuga ngo nubwo ngo twemeje ngo runaka ngo n'ubutumwa bwe oya baravuga bati twemeje ko abana n'aba babonekewe na Bikira Maria cyangwa na Yesu hanyuma rero nibyo nakubwiraga iby'ubutumwa bahawe ntacyo bigeze ntabwo bwigeze butangazwa cyane kandi nitureba muri ziriya ngingo icumi Kiliziya ye yashyize ku mugaragaro tuzasanga wenda no muri baba ndi ubutumwa bwabo butemejwe nabo barabivuze bivuga iki rero mu yandi magambo ashobora kuba bataremeje ngo Agnes Kamagaju yarabonekewe ariko ibyo Agnes Kamagaju yabwiwe bikaba bisa n'ibyo wenda
Alfonsina yabwiwe bikaba bisa n'ibyo Valentine Natalia yabwiwe bikaba bisa n'ibyo Valentine yabwiwe bityo bikaba bikubiye muri za ngingo icumi zemejwe icy'ingenzi ngewe nkubwira muvandimwe ari nacyo dukwiriye kurebaho nuko hemejwe ko ikibeho Bikira Mariya yahaboneye ijuru ryafungutse rikavugira ikibeho icyo kirahagije icyo cyonyine kirahagije ibindi ni ubushakashatsi nawe ubwawe ushobora gukora ukavuga uti ese ko numva ngo wenda ibya runaka ntibyemejwe ubundi runaka yavuze iki ibyo nibyo nshaka kugira ngo ngufashe tubyinjiremo nabyo tubirebe ese runaka ibitaremejwe ni ibihe kubw'ibyo rero nkakubwira muvandimwe nti hari umuntu Yesu niko yambwiye mu minsi ishize naramubwiye nese ko wumva hari abataremejwe ni ngombwa ko tubaganiraho arambwira ati ni ngombwa ko mubaganiraho kuko hari umuntu unywa amazi ntashira inyota ariko wamwongera akabona gushira inyota igisobanuro ni ikihe rero hari igihe wenda igikombe twari tumaze kunyweramo cyaba abana bemejwe kitakumaze inyota ariko twakongera amandi mazi mbese twakongera kuguha ikindi gikombe noneho ya nyota yari isigaye ikabona gushira birakwiriye rero ko dukomeza kunywa amazi arahari ni ukuvuga ngo ubutumwa burahari n'abababwiwe barahari ni ukuvuga rero ngo kubuganiraho ntacyo bidutwaye ntibitwicira ukwemera cyane cyane yuko twongere twibukiranye ko amabonekerwa atari ntabwo ari itegeko rya kiliziya nubwo amabonekerwa y'ikibeho yemejwe ariko ntago muri kiliziya bavuga ngo kubera iyo mpamvu rero ibice bya misa birahinduwe ngo kubera ko habonekewe ikibeho ngo amabonekerwa y'ikibeho ngo agiye kwinjirwa wenda mu gice kimwe cya misa oya ibice byose bya misa bigomba kuba bya bindi hanyuma na ya mabonekerwa akagira icyo yunganira mu myigishirize yo gukangura abantu Haleluya. Niyo mpamvu nkubwira muvandimwe kubifata ntacyo bitwaye. Kwiyongera inshuro y'amazi kugira ngo yanyota wari ufite ishiremo neza ntacyo bigutwaye. Cyane cyane ko kiliziya itigeze ivuga ngo kubw'ibyo rero ubutumwa bw'abantu birabujijwe ntazagira uwongera kubwumva birabujijwe uya. Dukomeze rero dusome. Abakobwa b'ikibeho imibereho yabo tubasha kuyigereranya n'iy'abandi bakobwa babonekewe babayeho mbere yabo iteka Natalia tumugereranya na Bernadetta Wirunde none tugereranya Alfonsina na Teresa wa Yezu Maria Carrara tumugereranya na wa mubikira w'umuvisitandini Margarita Maria Alacoque wa Porero Moriare wa wundi Yezu yahaga ubutumwa bw'ububabare bwamushenguye umutima kuki tugomba kubagereranya kuki se twagereranya abandi bo ntitubagereranye nibwo bwa mbere wumva ngo uri yarasa na nyina uri yarasa na nyirasenge kubagereranya biterwa n'uko tuba tuzi ko isoko ari imwe n'ababonekewe rero isoko iyo kubonekerwa nimwe ni Yezu na Mariya bagaruka ku isi uko usanga uwa mbere yaragenje usanga n'undi ari uko kuko ubatuma ari umwe yego kamere y'umuntu ntihura n'indi nk'uko ubutumwa bwa Bikira Mariya abatuma atari bumwe ibyo bigatera itandukanyirizo ariko wakora analize ndende ugasanga isoko ari imwe nk'amashami menshi akomoka ku giti kimwe uretse ko hari bake bagisabota gusabota ni nko gushaka kuderanja kubuza ibintu kugenda uko bikwiriye kugenda ngo ijisho ry'umwirabura ntiryabona mu ijuru naho ubundi roho ntabaragira kandi Imana ikoresha uwishatse na nyesi w'ikibeho twamugereranya na Gatarina wa Siena mutagatifu wa wundi Imana yajyaga ikoresha ibitangaza uribuka Fatima muri Portugal ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa 10 1917 ibitangaza by'uwo munsi byabereye imbere y'abantu 70,000 ibyo si igitangaza mu Burayi za train zizana abantu nyamwinshi zigasuka naho muri Afrika iyo nivo ibihugu byinshi ntibirayigeraho ariko ubukristo bwo buriyongera cyane n'ikibeho
awe iki gitabo cyandikiwe ku munsi yo ku minsi yo kubonekerwa kwamenyekanye mbere y'igihe ikibeho hazaga abantu rimwe barenga 20,000 ubundi 30,000 bakajya hejuru y'inzu abandi hejuru y'amamodoka kugira ngo babashe kureba ndetse n'uwo mubare muke ugaterwa n'uko muri Afrika transport zigifite ibibazo ariko n'abirabura nabo bafite ukwemera n'abakobwa b'ikibeho Bikira Mariya yabonekeye nk'uko yababonekeye n'abakobwa b'ikibeho Bikira Mariya yababonekeye nk'uko yabonekeye abahandi bose ku isi ikibeho abakobwa babonekerwa imimerere yabo ni kimwe n'abandi bose ekstase iyo ifashe uwahandi cyangwa uw'ikibeho usanga ekstase ari ekstase kuko abafatwa na ekstase baba bose bafite umubiri na roho hari aho usanga triangle visuelle hakaba n'ahandi usanga ubonekerwa afite vision muri distance visuelle parallèle ariko ugasanga abagira vision amaso yabo amaze gukora triangle visuelle aribo benshi n'ikibeho abandi barebera Bikira Mariya muri distance ubasha gukoreramo triangle visuelle ariko Vestina na Segatasha amaso yabo aguma muri distance visuelle parallèle no kuvuga bareba ahantu hamwe abandi hari igihe areba akagenda wenda ava hano ajya hariya yongera amanutse gatoya ariko hari n'ureba ahantu hamwe gusa icyo ngicyo bishatse kuvuga so kuvuga ko abandi bakobwa bagomba kurarama cyane kugira ngo iyo vision ibazemo ariko amaso yabo niyazamuka agakora visibility yitwa triangle visuelle iyo triangle ibasha kuba nini cyangwa ntoya bitewe na distance Bikira Mariya bamureberamo iyo visibility y'amaso azamuka tuyisangira urude Fatima Pontmene kuri Salete n'ahandi henshi naho kubonekerwa kuzira kuri distance parallèle tugusanga Pere voisin i Paris kuri Medaille Miraculeuse kuri Première Apparition gusa ibane n'ahandi hose ndetse na distance iri hagati ya Bikira Mariya n'ababonekerwa ubasha kuyipimiranya bitewe n'uko ubonekerwa avuga asa n'uwongorera cyangwa avuga mu buryo busanzwe nkuganira n'umuntu begeranye ikibeho distance visuelle yenda kungana n'ahandi hose Bikira Mariya yabonekeye uretse Salete niho Maxiano avuga ati Bikira Mariya twari tumwegereye cyane ku buryo hagati yacu nawe nta wundi muntu wabashaga kuhanyura no kuri Medaille Miraculeuse kubonekerwa kwa mbere na Gatari na Mutagatifu yabonye Bikira Mariya yicaye ku ntebe ya padiri yicaramo mu gihe cya misa Gatari na amugereka amaboko ku mavi uretse aho hombi n'ahandi hasigaye Bikira Mariya yabonekeraga ku isi usanga distance visuelle ingana n'iy'ikibeho ikibeho n'umubare w'abantu baje kwirebera cyangwa baje gusanganira Bikira Mariya nubwo bo batamubona bwose usanga hose ku isi ari hafi kimwe wagira ngo Bikira Mariya arabihamagarira ngo muze murebe ubwitonzi no kwiyoroshya n'ubutagatifu ikibeho ni kimwe n'ahandi ibuka ko Yesu aza ku isi i Betelehemu yakiriwe n'abashumba mu kiriziya baravuga baravuga ngo ubushumba niyo novisiya y'ubutagatifu ubwo bwitonzi no kwiyoroshya niwo mwuka uhumeka ukigera ikibeho ubwitonzi no kwiyoroshya n'ubundi banga ry'uhoraho yarihishe abirata aryongorera abiyoroshya que votre volonté soit faite parfaitement ngiryo isengesho rya Bernadetta Wirurude n'abakobwa b'ikibeho Bernadetta yarabazaga ngo umweyo ni iki
umweyo ni igikoresho ukubuza warangiza ukakibika kure. N'abakobwa b'ikibeho icyo bimirije imbere ni ugukora icyo Imana ishaka, atari icyubahiro cyabo bwite, ari ukubera ikuzo rya Nyagasani. Uyu munsi rero nahangaha tugiye kuba duhagarariye, ariko tuzakomeza. Impamvu rero ngenda nkora audio eshatu nuko ubutumwa ni bwinshi, kandi wenda biba biri byiza ko abantu babwumva. Hari igihe tuba twaganiriye, ariko kamemu tugomba no kugera mu butumwa, kandi nibyo tuganira na orusije tujya, tuba tuganira ibigomba kuganirwaho. Muvandimwe ugana mu ijuru rero, kibeho uyu munsi itweretse yuko isa n'ahandi hose hagiye bahaboneke, aho Bikira Mariya na Yezu babwiye babonekera ku isi harasa. Ni ukuvuga rero ngo ni uburyo bwo kukwemeza ko ikibeho koko habaye amabonekerwa. Nubwo Kiliziya yabyize ikabyemeza, ariko ibi bitabo twibuka ko byanditswe mbere y'uko Kiliziya yemeza ari amabonekerwa. Ibi byose rero byagiye bigenderwaho mu buryo bwo kwemeza ko kibeho habereye amabonekerwa. Imana yo mu ijuru rero iguha umugisha muvandimwe ugana mu ijuru, kandi ikomeze guhugura ubwenge bwawe. Mwamikazi wa kibeho udusabire. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.